akavuga ati ibintu by'abatinganyi. Hari amareta menshi amaze kubyemeza avuga ati na papa nabonye ibinyamakuru byinshi bivuga biti aba bantu bareke bahabwa amasakaramentu n'ibiki byose. Mwebwe ariko ni ku rwego rw'isi cyane uko ari mu Rwanda hano. Byashoboka ko hari abazaba barimo tutabazi ariko ntituzabahungabanya. Yes, turabasuje cyane abakurikira iyi televiziyo yacu Amahoro Imana itanga nabane namwe. Turabashimira uburyo mukomeje kubana natwe, uburyo mukurikira iyi channel yacu. Ni ukuri tubasabira umugisha kandi tubikuye ku mutima, kandi nkuko mubibona turi kumwe n'umushumba. Mumeze mute mushumba? Turashima Imana. Twahuriye ahangaha muri Jurwe niko numvise bahita, ariko ni mu murenge wa Ndera. Yego niko bise. Ku bantu babonye bwa mbere mwitwa bande mwabibwira? Ngiye nitwa Bishop Apollinaire Gakombe. Abandi umushumba mukuru itorero The Evangelical Covenant Church of Rwanda, magambo ahiniye ICCR. Yego. Ni ukuvuga ni mwebwe murahagarariye iri torero mu Rwanda. Rero turabasuhuje mwebwe mwese mudukurikiye. Rero dufashe umwanya wo kugira ngo tubaganirize ku gikorwa twabonye hano n'abandi babibonye yuko hari igikorwa cyabaye cyo kwimika umushumba. Iki gikorwa mwakibonye mute mushumba? Ni igikorwa cyiza kuko kigaragaza ko itorero ritangiye kugenda rikura. Nkuko twabibasobanuriye, itorero ntabwo rimaze igihe kinini rivutse mu Rwanda, kuko ryavutse ku itariki 9 z'ukwezi kwa gatatu umwaka wa 2021. Nibwo twabonye ibyangombwa bitwemerera gukorera muri iki gihugu n'ikigo cy'igihugu gishinzwe imiyoborere myiza RGB. Hanyuma icyo gihe nta banyetorero twari dufite, ariko dukomeza gusenga Imana iratwagura. Tubona abanyetorero, tubona n'abakozi b'Imana. Aribwo bwa mbere rero twabashije hano muri Kigali gutanga inshingano ku mukuru w'itorero hano mu mudugudu cyangwa se chapelle ya Jurwe. Ariko nanone twaboneyeho no gutanga paroisse ya mbere y'itorero mu mujyi wa Kigali izajya ikurikirana ibibazo by'amatorero yacu dufite muri Jurwe na Jari ndetse na Masaka, kugira ngo abanyetorero batangire babumwe kandi bamenyane. Mushumba, ni ukuvuga jewe nkunda kugendana namwe ahantu hariho hose, kandi n'abantu badukurikira hari igihe tujya tubinyuzaho bakabibona ko mbona mbese itorero rigenda ryaguka. N'uyu munsi urusengero rwari rwakubise, buriya je narindi hanze nk'umunyamakuru mba mbireba abantu hanze nabwo bari bakubise buzuye. Ni ukuvuga ibintu mubifata mute iyo mugitangira? Ndabizi mutangiye vuba hanga nibwo rigeze mu Rwanda iri torero si rishyashya. Wanatubwira n'amavuko yaryo, mukanatubwira n'uburyo mubibona uburyo rigenda ryaguka buri munsi ku munsi hano mu Rwanda. Yego nibyo, itorero ICC ku cyicaro niko ryitwa The Evangelical Covenant Church. Noneho rigenda ryongerwaho irindi zina bikurikije na buri gihugu. Noneho rikaba ryaravutse mu mwaka wa 1885 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, iri ku migabane 5 y'isi. Twebwe mu Rwanda rero twaryakiriye turi igihugu cya 9, ariko dushimishwa n'Imana nuko riri kugenda rikura byihuse, kubera ko ni itorero ryiza ryubakira mu guharanira kwera no gukiranuka, twirinda ibyaha, turwanya ibyaha, tuba abaturage beza babana na gahunda z'igihugu, batavangavanga, badashyigikira ibiyobyabwenge, badashyigikira ubusambanyi, badashyigikira ubwomanzi. Umurongo wacu ari kugira ngo dukizwe tuzigire mu ijuru. Hari ikintu wigeze kuvuga ngo uri kuvuga ati twe itorero ryacu rigendana no gukiranuka, uravuga ati ibintu by'abatinganyi turabirwanya. Hari amareta menshi amaze kubyemeza avuga ati na papa nabonye ibinyamakuru byinshi bivuga biti aba bantu bareke bahabwa amasakaramentu n'ibiki byose. Mwebwe ariko ni ku rwego rw'isi cyane uko ari mu Rwanda hano. Ya twebwe itorero ryacu ryatanze umurongo kuri iyo ngingo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bafashe resolution yuko nta na rimwe itorero ryacu rizigera rishyigikira ubutinganyi. Twebwe rero nka Covenant yo mu Rwanda turi kuri uwo murongo w'ibyanditswe byera ndetse no ku murongo
w'itorero ryacu ku rwego rw'isi watanze kuri iyo ngingo, ndetse na leta zunze ubumwe za Amerika zirabizi ko Covenant itari muri uwo murongo w'ubutinganyi. Byashoboka ko hari abazaba barimo tutabazi, ariko ntituzabahungabanya, tuzakomeza tubabwirize bareke kuzana iyo mico mibi. Ariko ntago mwabizanamo ngo mubabatize ngo mubasezeranye nk'uko abandi bajya babasezeranya. Ibyo byo ni ibidashoboka. Ni ibidashoboka n'uwazana uwo murongo wose. Twebwe nk'itorero Covenant nubwo yabizana akabizana muri iyo politiki imeze gute, ntabwo aho ngaho tuzahita dutandukana. No kuvuga ngo ibindi tuzabishyigikira, ariko ibinyuranyije n'ibyanditswe byera nta na rimwe tugera tubishyigikira. Amadini abivuga afite uko abyumva, ariko twibwira ko ibyo ngibyo ni ubuyobe, ni uguta umurongo w'ibyanditswe byera. Ababishyigikira nibwira ko ari ukurengera, cyane ko n'inyamaswa ubwazo ntizishobora kwibeshya kuri iyo ngingo. Nimba inyamaswa zidashobora kwibeshya, ni kuki umuntu witwa ngo yarize afite za PhD ngo yize doctora ngo ni umunyabwenge ngo agiye gutanga uburenganzira ngo abahuje ibitsina ngo babane? Nibwira ko kandi na leta yacu irasobanutse, ntabwo yashyigikira imyaka nk'iyo ngiyo mu gihugu, kandi ntabwo igikorera kuri pressure ngo kubera ko ikeneye imfashanyo. Ndibwira ko icyo cyo ntabwo izagishyigikira. Mushumba, turabashimiye cyane kubw'ikiganiro muduhaye. Turimo kugana ku musozo, ni igiki mwabwira abantu badukurikiye ndetse n'abantu bari mu itorero muyoboye ICCR, yaba ari mu Rwanda ndetse no hanze yarwo, n'abandi banyarwanda badukurikiye, ni igiki mwababwira dusoza? Icyo nababwira nta kindi, ubu buzima turimo turabagenzi, iwacu ni mu ijuru, turabapangaye kuri iyi si, igihe kizagera twigendere. Niba rero turi kugenda, isi tugomba kuyibaho neza, tukagendera mu murongo mwiza w'igihugu, tukubahiriza gahunda zidufasha kugira ngo dutere imbere, tukagerageza uburyo twabaho neza mu mibereho mu gihe dufite kuri iyi si. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo imyaka yacu ni 70, ngo rero tugize intege ni 80, kandi ngo ibyiratwa byose muri iyo myaka ni ubusa, ibyo ntacyo bimaze. Ibyiza rero nuko twabaho neza dukizwa, umuntu akajya avuka agakurira mu nzu y'Imana, akakomeza agakora imirimo y'Imana, agakorera igihugu neza, akamuturage mwiza, hanyuma igihe cyagera yasaza, Imana yamuhamagara akizikomereza ubuzima bwiza mu gihugu cy'ijuru. Mushumba, turabashimiye cyane, Imana ibaho umugisha. Murakoze cyane. Kandi ndifuza ko imbere ya kamera mwazatwemerera mukaduha nk'ikindi kiganiro, mukaduha ubuhamya bw'ubuzima bwanyu. Urumva, kugira ngo ube umushumba w'itorero mu Rwanda, ube representante gare, biba ari ibintu bikomeye cyane. Uhagarariye itorero nyine ni ibintu bikomeye cyane. Rero turashaka ko utwemera imbere ya kamera ko uzaduha umwanya w'ubuhamya nka Bishop tukaganira. Ndibwira ko ntacyo guhishamo, ko ni ubuhamya. Yego. Kandi iyo tuvuze ubuhamya tuba duhamije Yesu, tuba tuvuze ubutumwa bwiza. Nibwira ko ntacyo twahisha, ni amateka twabayemo tutarakizwa, dushyize ku munzani tutarakizwa, n'igihe twakijijwe. Ibyiza ni ibihe, ibibi ni ibihe. Rero nibwira ko ntacyo bitwaye, tuzagerageza duhuze gahunda, hanyuma dutangarize isi yose ko Yesu ari mwiza, yaraduhinduye, akimara kuduhindura atugirira n'icyizere, atugabira umurimo. Intego rero nta yindi, ni ukubwira abantu ko Yesu agira neza. Mushumba, turabashimiye cyane. Amen. Muhezagirwe. Amen. Yego yego. Thank you.
ijuru amahoro kuko Eliya yajyanywe n'ingoga n'ukuniko nzava mu isi ubw'ibyo ko byose Yesu we ihagane uzazo wanutirwa byose Yesu we rimwe kabiri gatatu nongere rimwe kabiri gatatu haleluya biravuga ngo uwiteka agira gute ashimwe haleluya natwe dufite amashimwe nk'itorero isisiyara mu Rwanda itorero isisiyara ni magambo ahinnye mu Cyongereza abumva Icyongereza ni ijambo rivuga ngo The Evangelical Covenant Church of Rwanda mu Kinyarwanda ni itorero ry'isezerano n'ivugabutumwa bwiza mu Rwanda haleluya amen ni itorero rivutse navuga mu gihe cya COVID ariko Imana irimo irarikoresha ibidasanzwe haleluya amen kubera ko twavutse ku itariki 9 z'ukwezi kwa gatatu umwaka wa 2021 twari tukiri muri COVID ariko ubu turashima Imana ko tumaze kugera mu mujyi wa Kigali ndetse no mu majyepfo ndetse n'iburengerazuba haleluya amen mu mujyi wa Kigali dufite amatorero atatu itorero rya mbere ryavutse muri Kigali navuga ngo si Masaka hajya harya nta bantu bavuye Masaka basha Masaka niyo yavutse bwa mbere hakurikiraho Jurwe hakurikiraho Jari reka abantu bavuye mu mujyi wa Kigali muhaguruke harimo n'abapasiteri yari yarabitubwiye yari yarabitubwiye
yari yarabitubwiye yari yarabitubwiye yari yarabitubwiye yari yarabitubwiye yari yarabitubwiye. aha uyu munsi rero narizi ko nza kubivuga ariko ubwo nyine batumye mpita mbivuga ariko reka mbirangirize rimwe. Abantu bajurwe uzi ko twabaye inshuti cyane, kuki ibintu byose biri guhera hano ra abantu bajurwe kuki ibintu byose biri guhera hano? Kubera Imana. Ni ukubera Imana. Yego. Imana ibamugisha cyane. Uyu munsi mwari muzi ko aribwo bwa mbere mu mateka y'itorero ICCR rigiye gutanga paruwasi mu mujyi wa Kigali. Aha, icyo nicyo cya mbere. Cya kabiri, mwari muzi ko tugiye gutanga inshingano kuri uyu mwarimu wanyu akaba pastori. Rero natambuke hano mukanya turaza kumuha inshingano, ariko nabo nibaze n'umudamu we hano bahagarara ahangaha, hanyuma babasuhuze nabo tubakire. Amen. Babibwire hanyuma bongere batere haleluya tubakire. Haleluya. Amen. Nitwa Niyomuremyi Martini, nkaba ndi umugabo ndubatse, nkaba nkorera umurimo w'Imana hano, ubundi ibindi Imana ibaho umugisha. Haleluya. Amen. Tumwakire mu izina ryande Rya Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nanjye nitwa Ugira iwabo Kereniya, abantu umuririmbyi muri iyi korali ubugingo bushya, umutware wanjye akaba ari ubu. Tumwakire mu izina ryande Rya Yesu Kristo. Amen. mugende mwihagarariye hariya, ubwo dufitanye gahunda mu kanya. Nukorera Imana nziza guhimba we, Imana izaguhemba. nukorera Imana nziza guhimba we, Imana izaguhemba. Satani we Mubeshi. kandi ibihembo bye n'umuriro we. Imana izaguhemba. Nukorera Imana nziza guhimba we, Imana izaguhemba. nukorera Imana nziza guhimba we, Imana izaguhemba. Satani we n'umubeshi. kandi ibihembo bye n'umuriro we. Imana izaguhemba. Rimwe kabiri gatatu, ikaze. Mana ishimiye kandi turabakunda. Amen.